Mwiriwe bana ba. Mwiriwe sogoku. Mwiteguye ko dusoma inkuru? Dusakuze se? Tuvuge imivugo cyangwa duce imigani? Yego sogoku. Reka dusabe Keza azatwigishe. Mwiriwe abana, uyu munsi tugiye kwiga ibice bigize umubiri w'umuntu na zimwe mu ngingo zibigize. Mu bice dufite umutwe, igihimba, amaboko ndetse n'amaguru. Mu ngingo zigize umutwe dufite amaso, amatwi, amazuru ndetse n'umunwa. Zimwe mu ngingo zigize igihimba dufitemo agatuza, inda ndetse n'umugongo. Ingingo zigize amaboko dufitemo intoki, inkokora ndetse n'inzara. Mu ngingo zigize amaguru dufitemo amatako, amavi ndetse n'ibirenge. Abana, reka noneho turebere hamwe akamaro k'ingingo twavuze haruguru. Amatwi adufasha kumva, amaso adufasha mu kubona, amazuru adufasha mu guhumeka ndetse no guhumurirwa, umunwa udufasha mu kuvuga ndetse no kurya. Fata ikaramu n'urupapuro nawe wandike kamwe mu tumaro waba wibuka. Murakoze, naho kwa gatanu w'ubutaha. Mwakoze gukurikira abana ba. Muri abana beza, ngaho tuzabonane kuwa gatanu w'ubutaha.